Constante mutation. Les métiers naissent, d'autres se transforment. Vous changerez plusieurs fois de job. Data twese mana yacu kiranuka turagushima kubwo ibyiza n'uburinzi bukomeye bana natwe tugushimiye aka kanya mwamuduha uburyo dushobora ukagibona intambwe zacu ukayibona intekerezo zacu umunsi nk'uyu wahaye umugisha mwamukaweza ugashaka ko tuzi imbere y'ubwiza bwawe kugira ngo twugaburirwe kandi duhabwe ibikwiriye turabigushimira data wirengagize ibicumuro byacu ukatugirira neza byo byoroshye bwawe icyubahiro data turakwirarira turagusaba kugira ngo muri aka kanya ubaye uko hafi yacu data ubwo
yekumbura umunwa sinyiribye nivugira biva mu ntekerezo zanjye ndakwinginga data kugira ngo imitima nayo yakire ijambo ryawe ari wowe witegura kandi wibahe gusobanukirwa n'ubushake bwawe ndakwinginga nk'umwana w'umuntu uri mu ijuru data tuzi ibindi bikwiriye kandi byatuma tuzaraganwa nawe Yesu Kristo ubitwongerere mu izina ry'Umwami wacu Yesu amen. Je tire le bakun wa muko twari tubitanye tubibabaye bibwira ko turi mu iki cyatuvuga by'ubutumwa bwa marayika batatu kwa twabitangiye ejo twabonye ikigwa rushaho kutwereka ko igihe cy'itangiriro ry'uwo murimo ry'uwo muco Imana yari itanze twabonye bimwe mu bimenyetso Imana yari yaratanze ndetse kuva mu myaka ya kera cyane byatumaga dushobora gusobanukirwa byashobora kuzadufasha iyo turamuka tuzirikanye y'abantu kuri isi baramuka bagumye kuzirikana umucyo Imana ibaha bya bintu nababwiye yuko kuwuhuza n'umucyo w'igihe kitambutse iyo baramuka buri gihe cyose iyo bagumye kuyihuza ntabwo bagombaga kuba baragiye mu bujiji ngo bayoberwe ko igihe cyabo koko kigeze cy'uko igihe cya nyuma cy'ubutumwa buheruka Imana igiye gutanga kuko ari ubutumwa bwo kongera icyo bamarira mu gihe kirangira ry'imbabazi ahubwo bakubukiye bararushijeho gutera intambwe kuko no kubukurikira ariko ikigaragara ni ukubera ko ubwo buhanuzi buryo bwabo bwaratanzwe mu gihe cya kera cyose ahubwo abantu wasangaga bagiraga bakadamarara bya bindi bakagera bakibagirwa nk'uko namuze kubiba yavutsa ko uwo ni umugambi Satani aba yashatse gushyiraho kugira ngo abantu bagwe mu bujiji bayoberwe neza ibimenyetso by'ibihe ubuhanuzi bushyira ku ruhande maze ntibamenye igihe bagezemo none rero ndagira ngo turebe nanone ikindi kimenyetso cyari gikomeye mu byo twari twabonye ejo twabonye ko Imana yari yaratanze ibimenyetso byagombaga kuboneka ku zuba ibyagombaga kuboneka ku kwezi n'ibyagombaga kuboneka ku nyenyeri ndetse yaduhaye ngo n'ibindi bimenyetso byagombaga kugaragara ku mutingito akabaje kwaba mu mutingito nanone n'ibindi bimenyetso byo kwa kwisi ariko hari ikindi kimenyetso nanone tugomba kurushaho nanone kureba kandi kizarushaho no kuzugunya kudufasha ni ikimenyetso kindi kirebana n'uburyo itorero ryabagombye kuba rimeze ko ryabagombye kuba rifashe twe mbese abantu mu ntekerezo zacu ibyari twabaga tumeze dute mbese ikerekeranye na wa na bya byiringiro rya sezerano ry'ibyiringiro yuko Kristo azagaruka mbese iryo sezerano uko twari tuyihagaze mu dute byari bimeze bite reka kuba ufite abashobora gukurikirana nyine kuri Zoom reka mbereke ibyo twari twabonyeho ejo kugira ngo bishobore kuza kudufasha nanone kwibukiranya neza uko ibintu byari bimeze kugira ngo ibyo bimenyetso twongere tubishyire neza mu ntekerezo zacu twongere tubyibukiranye neza uko byari bimeze uko byari bimeze ubwo rero twa logo nubwo ni ukuvuga ngo ni ubutumwa bw'abamarayika batatu tugiye kurushaho kubureba mu gihe cya nyuma kigeze ikindi kimenyetso cya kindi nababwiraga uburyo tugomba kwibaza mbese icyerekeranye n'umucyo twabaga twarahawe cyangwa se rya sezerano ry'ibyiringiro twagombaga guhora dufite yo kuvuga ngo Kristo azagaruka kuko yari yasezerabwiye intumwa ze mbese iryo sezerano ry'ibyiringiro byari bimeze bite mu ntekerezo zacu nkuko rero tujya ngo twibukiranye gatoya n'ibindi twabonye ko ibyo bimenyetso bigaruka kwa Kristo nkuko ne nawe bwibushe nyine twabonye ko byari byaratangizwe byari byaratanzwe kuvugwa rwose mu gihe kera cyane mu myaka irenga 2500 mbere yuko biba byari byahawe umuhanuzi Yoweli ku gice cya 232 twabonye ko Imana babwira ibyerekeranye n'ukuntu
by'izuba ni nyinyine n'ukwezi ko tukwezi kuzahinduka amaraso izuba ko rituzongera kuva rizashobora kuva noneho muri Matayo igice cya 24 na 20 na Mariko igice cya 13 na Luka igice cya 21 Yesu nawe abwira intumwa ze ababwira ibimenyetso ngo bizaboneka ku zuba ababwira n'ibimenyetso bizaboneka ku kwezi ndetse ababwira no n'ibimenyetso bizaboneka ku nyenyeri ibyo bibwiye ibyo byo kubizaboneka ku nyenyeri ndetse n'ibyo mutingito ibyo yabibwiye umugaragu we ushimwa intumwa ye Yohana ubwari ku kirwa cy'Patmos abwo tubibona mu gice cya 6:12 ngo nukubyabibutsa iyo mirongo kugira ngo n'abahitangire iki kigo bakiboneye aha ngaha yena muzahite mwumva ko mugomba kujya kubanza kwiga ikigo kibanziriza iki ngiki ubwo ikindi gihe ni uko ubwo cyo tubonye nubwo tubona ko muri ibyo bimenyetso uburyo byagiye bikurikirana ibyo bimenyetso kandi ari byo twaba tugomba guheraho kugira ngo tushobore kuzirikana iby'icyo gihe twivuga cya nyuma tubona ko ibyo bintu bya ibyo bimenyetso ni biza birushaho gutsindagira uriya mwaka w'1798 ibyo twita igihe kirangi cya nyuma icyo gihe cya nyuma aho gitandukaniye n'andi matariki yandi twari twabonye ni uko nanone icyo kiba kiri guhuza n'ubuhanuzi bwarebanaga n'iby'imyaka 1260 kandi cya gihe ubupapa bwagumaga kumara burenganya abana b'Imana bwarateye umwijima maze iki gihe umwijima no kuvuga ngo igihe cyawo cyari kirangiye noneho hagiye igihe cy'umucyo cyari gitangiye ni ukuvuga ko muri uriya mwaka w'1798 ni igihe twari dutangiye cy'uko cyo kubona umucyo ugomba kutumurikira ugomba kumurikira ibihe bigiye gukurikiraho uwo mucyo nubwo abari bagiye kuzagera muri iriya nzira bakaba babwiye bashaka kwitwa abatwara mucyo abo ngabo bakaba bagiye gutwara umucyo uwo urangiye igihe cya nyuma igihe kirangiza amateka y'isi n'amateka y'itorero muri rusange ubwo noneho tukongera tukarebana ku yuko nanone ahacyo gihe niyo batubwira ngo nukuza kwa marayika wa mbere icyo itariki rero koko kugira ngo ndagira ngo rwose muzarushaho kwishyira mu ntekerezo kuko bizadufasha no kujya twumva indi mirongo tugenda dusoma rimwe na rimwe nk'iyo twayisoma ugasanga yenda tubikiza mu mwanya utari wabyo tukaba bakatubwira rero ngo icyo gihe ngo ibyo bimenyetso ni bibona ngo gikiza kitari cyagira ariko iyo ni ukuba igihe cyo kugaruka kwa Kristo ni ukuvuga ngo kuva mu mwaka w'1998 kugera muri uyu mwaka w'2021 twagombye kwibaza tuti mbese muri iki gihe cyose gitambutse igihe Kristo yavugaga ngo kizaba kitari cyagera mbese ntabwo yandi cyaba ari iki gihe kirimo aho hagati aha ngaha kuva muri uwo mwaka w'1798 kugera mu mwaka w'2021 ndetse n'ibindi bikurikiyeho ni ukuvuga ngo hagati aha ngaha cyagiye Kristo yatubwiraga ko ngo icyo gihe kizaba kitari cyagera urabona ko kiri hariya kuko ibimenyetso byo igihe cyabyo cyaratambutse reka noneho turebe ibyo bimenyetso kuko byabyitsindagira kiriya gihe ni uko tubona ko muri amatari muri byerekeranye n'umutingito w'iri wawe twabonye umutingito wa Lisbonne twabonye ko umutingito wawe ku itariki ya mbere z'ukwa 11 mu 1755 noneho ubwo bikaba byarabwo ubuhanuzi nyine butubona muri Luka igice cya 21:25 washaka none kubyimbikaho cyane akomenya kujya kubona ubusobanuro mwazasoma muri cya gitabo cy'intambara ikomeye kuri paje ya 316 mwabona irasubiye ya mbere none mugakomezanyaho n'ibindi urushaho kuduha ubusobanuro bwimbitse ikirande cya gice n'ubundi nababwiye irabasabye ko mwasoma kiri mu gice cya 17 cyo mu ntambara ikomeye kiriya gice nacyo kiri cyo gitwereka biriya bihe ukuntu byari bimeze biriya bihe bibanziriza koko kiriya yari atariki igihe kiriya cy'umucyo cyangwa se igihe cya nyuma cy'uriya mwijima kivugwa ukuntu cyari byari bimeze ni uko watubura ko mu myaka 25 nyuma y'ikiriya gihe cy'umutingito habonetse bya bimenyetso none twagombaga kubona ku zuba ku kwezi ibingibi nk'uko none niho umwijima wabonye ku zuba no ku kwezi nk'uko tubibona muri Mariko igice cya 13:24 muzabibona none mu ntambara ikomeye kuri paje ya 317 aho nanone ku isubi ya 3 badusobanura neza ukuntu uwo mwijima wabaye n'ukuntu abantu babyitwayemo ukuntu mbese byabateye ubwoba abantu icyo kintu nacyo mukizirikane kuko ni ukuvuga ngo ubwo bwoba nibwo bwari bubaye imana iba yabishimye ko ibyo bintu biba kugira ngo ikangure
isi yose yitigise ibereka ko hari kintu ibwiye ati hari murasinzira ariko hari kintu kiri kuba kugira ngo abantu bagire bate bagira umwanya wo gutega amatwi yo kumva ikigiye kuva ibi byose byari biri kuba kuko byabaga biri gutegura isi yo kugira ngo izumve uriya mucyo ugiye kuzatangira na nyuma y'uriya mwaka w'1798 uriya marayika wa mbere wari ugiye guhamagarira isi kwihana no kwitegura yuko isi igeze ku iherezo kugira ngo abantu batangire kwitegura igihe cya nyuma bategura igihe cy'urubanza. Ikindi kimenyetso nanone tubona icyo cyo cyabaje nyuma kiza nyuma y'uko iratariki ni cya kimenyetso nanone cyerekeranye n'ibindi bimenyetso bizaba ngo ku nyenyeri ngo zizagwa batubwira ko nanone ngo habayeho izo nyenyeri zaraguye muri nk'uko tubona muri Matayo 24:24 29 ni amagambo nanone ari mu ntambara ikomeye kuri paje ya 341 ku isubi yaho ya kabiri badusobanura neza ukuntu ibyo bintu byabaye umucyo bakabona ari ibintu bidasanzwe kikaba ari igitangaza koko nacyo kijyanye nabwiye nanone kigira ngo ngira gute biba biri kwereka abantu yuko hari ikintu gishyashya kiri kugaragara ndagira ngo mugerageza kureba iriya ntanira myaka ibiri hagati ya kiragiye cyose ukuntu bimeze rero turabona ko nka kiragiye cy'umutingito hamaze imyaka 25 habura cyagenda ikintu kiri ikimenyetso kindi nanone cy'izuba kiba kiraje umwijima ku zuba no gukwezi bwa bubu mbese cyagiye ibi byari byarahanuwe byari byaravuzwe na Kristo ku muri Mariko gice cya 13:24 nabyo birasohoye nukuvuga ngo nyuma y'imyaka 25 nukuvuga ngo abantu bari barabonyura mutingito mbese aba basa nk'abatangiye kubyibagirwa ariko Imana yarongera bihita ibibutsa gatoya yavuga ati nubwo bwose ndi kubakangura murongera mugasa nk'aho mugiye gusinzira ariko dore n'ibindi bereka ko cyagiye cya nyuma kije none bakatubwira ko nanone muri uriya mwaka ubwo ubutumwa bwari igihe cyari cya nyuma cyari kigeze cy'uriya mwaka w'1798 ntabwo ari ukuvuga ngo hari icyo gihe hari umuntu ubwo kuhagurutse ababwira ngo wa mwaka urageze ahubwo nubwo icyo gihe ubutumwa bwari butangiye umumarayika atangiye gukora umurimo atangiye kwiga mwibuke ukuntu nababweretse ukuntu umucyo ugera ku bantu zirayizo ntambwe zose zimaze gutambuka igihe cyo gutangira kubwira ubutumwa bwo butangiye kugera Imana icyo yakoze nanone ziriya nyenyeri zaraguye ziriya nyenyeri ubwo zari ziguye nabwo hari icyo zari zirigeze zari zigize ate zari zigiye kwengera kwibutsa abantu urubona ko ni mu myaka nanone imyaka hafi 35 mu myaka 35 yuko icyo gihe cyanyuma cyari cyarabaze icyo tariki ya nyuma yari yaratangiye mu myaka 35 ahubwo noneho muri icyo gihe hari ibintu byari biri ngo uyu marayika wa mbere yaratangiye ku murimo we wo gutangira kuva mu bujiji wo gutangira gusobanukirwa ko n'ibi n'ibyo bagiye kuzatangaza ibyo agomba kwigisha ibyo bigomba kuzahamagarira abantu icyo gihe cya nyuma igihe cyose akiri kubitekerezaho no kubitegura ariko Imana yongera kugira ati yongera gutanga kiriya kimenyetso nanone cy'inyenyeri zigomba kuva mu ijuru izo nyenyeri nibyo bitari meteorite ntabwo ari inyenyeri koko iriya mubumbe munini cyane oya nibyo bitari meteorite iyo byaraguye nanone byari kintu nanone ngo cyari ikindi cy'igihamya muzabisoma mu ntambara ikomeye kuri ya paje ya 341 byerekanaga yuko koko hari ikintu Imana yari yateguye ku icyo kiruhuko cyari gisoje nuko rero ni ukwibaza neza muti tubigire dute dore ikindi kiyongereyeho ni uko ibyo bimenyetso kugwa kw'inyenyeri murabona ko biri gutsindagira cyangwa se uko twabifata murebe nka wa muntu ugiye kubaka cya gihe ararambagije ikibanza ageze ubwo atanyiragishije mbese hariya twebye ni kuvuga ngo ni igihe koko cyo kuba kiri gutegura icyo gihe uwo mucyo ugiye gutanga ni ukuvuga ko natwe n'ubu ngubu twebwe turi kubifata bikarushaho kutwubaka noneho n'abariya nabo bari muri kino gihe cyabo iyo bya bindi tuvuga ngo ukuntu umucyo tutagiye tutibagirwaga umucyo Imana iri kuduha ni ukuvuga ngo hari kiriya gihe cyagombaga kuri bo kuba ikintu cy'umunezero uvuga ngo umuntu ureba ko ejo bundi ibi byabaye ndetse hagati y'abantu bari kuganira babyibukira bavuga ati uribuke cya gihe ukuntu byari bimeze
nukuba ngo cyo gihe ni igihe ko Imana iba giri gutegura cyo kugira ngo abana b'Imana basobanukirwa ngo bati dore ko kubyawe n'Imana dutegurira birikuza ndetse none bagira muri by'amagambo twabonye yagiye ayobora abana b'Imana kuva kera cyane yabyabyiriryo kuvuga ngo azagaruka Yesu azagaruka murumva ko byagomaga ko kugira ikintu koko bikora bishyira mu mitima abantu ibyo byishimo ibyo byiringiro byagombaga kubakomeza bakumva ko bagomba kugera ku gukomeza ariko nkuko twabibonye twibuke neza yuko ntabwo bose bubakira umucyo kuko ngo Satani aba yahagurutse kugira ngo abirwanye mureke rero no turebe no ikindi kimenyetso cya nyuma kigiye cya nyuma tugiye kureba noneho ibyerekeranye n'ibyerebyo byiringiro icyo kindi kimenyetso n'iki tubwira yuko gukunda Kristo byari byarakonje nk'uko muri Mateyo 24 umurongo wa 12 cyangwa se muri Luka 18 umurongo wa 8 bibitubwira muri Mateyo 24:12 baratubwira ngo gukunda Kristo bizakonje baravuga ngo urukundo ruzakonje bamwe batangira kwitekereza yenda kuko ni cya gihe umugabo azaba atumvikana n'umugore ni cya gihe inshuti zaba zitari kumvikana urukundo tubwirwa aha ngaha ibyo gukunda Kristo aya magambo mushaka tuhite tuyafata tuyahuze na za ntambwe Petero atwereka mu rwa kabiri rwa Petero igice cyaho cya kabiri ku murongo wa mbere kugera ko aya ni igice cya igice cya kabiri oya n'uru umurwa n'igice cya mbere ku murongo wa gatanu mubare n'igice cya mbere ku murongo wa gatanu nange ntekerezanye ntabwo ziba zose byose bishobora kubifata neza mu nyimbo by'imibabare aho ngo niho tugoreka ngo ukuntu umuntu aba agomba gukura nyuma yaho kuko ngo yaba kubera kugenda asabana n'imana n'iby'imana ngo agire urukundo kagakunda iby'imana none batubwiye ngo ikindi kimenyetso nuko ngo gukunda Kristo nabyo byari byarakonje ubuhanuzi ngo gukunda Kristo bizakonja Mateyo 24:12 icyo gihe naho byari igihe cyangwa byari byarasohoye Luka 12:8 n'umunani nanone kundwa 8 barongera nanone Kristo katubwira ngo mbese umwana w'umuntu ntagaruka azasanga kwizera kukiri mu isi turereze ibintu tubitekerezeho neza kandi tubizirikane kuko ibiri kuba ibyabaye icyo gihe nta ibirebye neza ntabwo biza gutandukana n'ibyo turimo muri iki gihe ndagira ngo nabyo byagumye kudufasha bikatwereka neza aho turi kugenda tugana cyangwa n'ibidutegerejeho biri dukomeze turebe noneho rero uko ubwo rubemeze nuko ngo gukunda Kristo no kwizera ibyo kugaruka kwe byarakonje inyigisho ntizitabwaho nyamara uko mu itorero umutima wo kwicisha bugufi no kwitanga wasimburwaga no kwibona no kwishingikiriza ku mihango gusa gukunda Kristo no kwizera ibyo kugaruka kwe byarakonje kubera iki kubera ko kwicisha bugufi no kwitanga byasimbuwe no kwibona no kwishingikiriza ku mihango batwawe no gukunda iby'isi no gushaka ibibanezeza maze abigitaga ubwoko bw'Imana baba impumyi bibagirwa amabwiriza y'umukiza yerekeranye n'ibimenyetso byo kuza kwe iri jambo batubwiye ngo baba impumyi iri jambo twongeye turizirikane kuko tuzirikunze tukuzabona nigenda kugira ngo twagumye kurira kuri twabihuza n'iby'igihe aya magambo yo kuvuga ngo umuntu turi impumyi ndetse n'iya magambo nanone abwirwa iki
ryatorero rya nyuma ari gukora ryatorero iritorero ryacu rya nyuma turi kubwirwa ko ngo turi impumyi batwawe no gukunda iby'isi no gushaka ibibanezeza maze abiyitaga ubwoko bw'Imana babe impumyi bibagirwa amabwiriza y'umukiza yerekanye yerekeranye n'ibimenyetso byo kuza kwe mbese uyu munsi bwo nubwo twivuga ngo turabona kandi turi impumyi mbese koko noneho ubwo tujya tuzirikana ibimenyetso byo kuza kwe inyigisho zivuga ibyo kugaruka kwe ntizitaweho ibyanditswe bikuvugaho byasobanuwe nabi bihindukira abantu mwijima kugeza ubwo byirengagijwe ndetse biribagirana burundu aya magambo nzayagarukaho aya magambo arakomeye cyane aya magambo tuzarushaho kugera tuyagarukaho buri gihe cyose ndagira ngo ariko nongere nyatsindagire nongere nyatsindagire mu ntekerezo zacu kugira ngo tugihe cyose tuzongere tujye twibuka icyo igihe cyacu turimo cya nyuma cy'ubu ngubu twumve neza ko ibyo bintu koko bihuye inyigisho zivuga ibyo kugaruka kwa Kristo ntabwo zitaweho mbese igihe bwo ziritabwaho ibyanditswe bikuvugaho byasobanuwe nabi bihindukira abantu mwijima mbese ubungubu bwo noneho turi gusobanukirwa n'ubutumwa bw'abareka batatu mbese turi gusobanukirwa ko n'igihe tugezemo mbese abari cyane ndavuga abavuga ko ari mu butumwa bw'abaheruka bw'abareka batatu mbese koko turi gusobanukirwa n'ubutumwa bw'abareka batatu ndabararikira bene data kuzafata umwanya wo kugira mu kintu koko turushaho kugisobanukirwa kugeza ubwo abantu byabahindukiye umwijima kugeza ubwo byirengagijwe ndetse biribagirana mu burundu mbese niba Kristo avuga ngo ndagaruka zasaba kwizera gukiri mu isi abantu bo muri iki gihe turimo mbese koko intekerezo zacu cyangwa se turi guhuza mbese umucyo duhabwa muri iki gihe n'umucyo w'igihe cyatambutse mwongere mbibutse yuko ya nzira tugendamo ni inzira imurikiwe ariko uwo mucyo kugira ngo ugaragare ni uko dushobora kuba twarafashe wa mucyo mu gihe cyatambutse kuva mu itangiriro uwo mucyo ukagenda tuhuje tuhuza tukagenda tujya mu gihe cya nyuma ni ukuvuga ngo wa mucyo Imana yari yatanze utwereka iby'amarayika wa mbere ibyereka byo kwihana no kugira ibintu ukwizera kwa Kristo kwizera Kristo nubwo bo muri icyo gihe cyatambutse cyose mbere y'uko Kristo azajya yatambuka n'undi mucyo Imana yagiye yitwa kutwongerera ariko uwo mucyo n'ubundi wabaga urugero ute uri kurushaho mu kigo Imana yabaga itanga ubwo wabaga urugero ute wabaga uri kurushaho kugenda umurika kugira ngo umurikira cyane cyane iyo nyigisho ikomeye itwerekera yerekana n'ubwo tuvuga amarika wa mbere bwo kwihana no kwigira kwizera gushikamye bwo kwizera Kristo k'umucunguzi wacu umukiza wacu umwami wacu ndetse ira ntambwe ya kabiri noneho yerekeranye n'umurimo wa Kristo gukorera uriya murimo wo kutwezwa wo kutweza hariya naho hari undi mucyo twagiye turushaho kubona nanone ubu ngubu tuyikira turushaho kutwereka ibyiringiro tugomba kugira ariko ubu ngubu nanone n'ibindi byose n'ibindi byose twagiye dushobora gusobanukirwa ni ukuvuga ngo ni ibirushaho nanone ibivumbikisho biba birushaho gutuma uwo mucyo nanone werekeranye no gutweza kwezwa kwacu uwo mucyo nanone urushaho kurushaho kumurika ni ukuvuga ngo umucyo wo kutweza tugomba guhita tuhuza n'iki nawo no kwihana abamarayika wa mbere noneho umucyo wa nyuma nanone utwereka n'iby'urubanza ni uwo mucyo nanone n'ibindi byose dushaka kuzasobanukirwa bihurimo ni ukuvuga ngo nanone n'ibivumbikisho bishobora gutuma nanone uwo mucyo nanone werekeranye n'iby'urubanza udashobora kuba wazima ahubwo nanone tugahuza n'iki tugahuza na cya gihe cyo kwezwa icyo gihe cyo kwezwa nanone gihujwe n'iki gihuzwa na cya gihe cyo kwihana ni ukuvuga ngo umucyo wo kuva mu itangiriro kugiye mu gihe cya deni kurinda tugera ku mpera y'isi uwo mucyo ugomba guhora ugira ute ugomba guhora waka mwibuke cya kigereranyo nabahaye cy'uko mu ahera hahandi abatambyi babaga bagera bagomba kutuganira ku mana abo batambyi mu murimo bakoraga aho ngaho twibwe ko habaga hari umuriro wagombaga guhora waka uwo muriro ntabwo wagombaga kuzima nabwo ugira bukeke
ari byo byongera kutwereka uko nanone umuco tuba twarahawe kuva muri cyane kitangiriro ni uwo muri uwo muco n'ubundi bugomba guhora waka ndetse ubyende urushaho kugenda waka urushaho kwaka cyane kugira ngo nanone twebwe tugize muri kiki cyanyuma dusoreho nibihe bya nyuma dushobore koko gusobanukirwa nibihe turimo bya nibyo eh aya magambo tuyazirikane ko inyigisho zivuga ibyo kugaruka kwa Kristo tugomba kuzitaho ibyanditswe bivuga ibyo gusohora k'ubuhanuzi ibyo nazo tukarushaho kubisobanukirwa ntitubyisobanure nuko twishakiye ngo bitubere umwijima maze ndetse n'umwijima ubarewe tugitushyira ku bandi icyo ngicyo tuzakibuka tuzakigarukaho nitugaruka gutsindagira ku butumwa bwa Marayika batatu tubona ingorane zihari n'ubu ngubu zituma abantu badashobora gusobanukirwa n'ubwo butumwa bwa Marayika batatu ariyo kituma nongera kubararikira yuko ndabinginga rwose aho muri muhande zose hirya hino dufata umwanya uhagije ikigo kuko hari byinshi muzabonamo bizabereka ko hari bimwe tutigiye dusobanukirwa ndetse ari byo bitubana n'ubu ngubu dushobora kubona hari abigisha bari batandukanye mu mpande nyinshi hirya hino hari imitwe y'inyigisho zitandukanye nyinshi kandi nazo ziri kuvanga ngo ziri gutwara abantu mu mucyo ibyo bintu ndagira ngo nkabizera namwe muzagira umwanya wo kubitekereza mwibaze kuki niba koko ari umucyo turi niba umucyo turimo ari ukuri kuki noneho barese noneho niba bari mu binyoma mbese icyo kintu kikagira kugerageza kugihuza n'ibyanditswe tukareba niba nta busobanuro twizaniye butarimo hari amagambo ari mu nze kwigarukaho ari mu butumwa bwatoranijwe mu gifaransa ni kuri page ya 134 ku isubo yaho ya kabiri batubwira ngo Satani ngo azakora uko ashoboye kugira ngo ubutumwa bw'abamarayika batatu butumvikana neza mu bavuga ngo bari gutwara ubwo butumwa ku byerekeranye n'icyo naho n'icyo murimo kuko n'icyo ubwo butumwa bugamije nyabwo nyacyo n'icyo mu gihe bwagomba gutangwa ngo azakorwa ashobora kugira ngo abantu bizanire ubusobanuro nabwo butandukanye icyo gihe niba bibi bari gusoza ariko hajye kugira ate ni ukuvuga ngo byanditswe bisobanurwe nabi maze bihindukira abantu umwijima mureke dutere indi ntambwe gatoya turebe aya magambo maze kubasomera ari mu ntambara ikomeye kuri page ya 320 ku murongo wa gatatu abari kuri z'umugo muraza kwebura byisobanura ubwanyu gusubira inyuma rero mu kwizera batubwira ko ngo bizabanziriza kugaruka kwa Kristo nk'uko mwanya na bibo twabibabonye igihe umukiza yabwiraga abayoboke be ibimenyetso byo kugaruka kwe yanabasubwiye ibyo gusubira inyuma mu kwizera bizabanziriza kugaruka kwe nk'uko byagenze mu minsi ya Nowa hazabaho ibikorwa ndetse n'ubucuruzi bw'iby'isi no gushaka ibinezeza bazaba bagura bagurisha bahinga bubaka barongora bakingira bibagirwe imana n'iby'ubuzima bw'igihe kizaza Kristo yaburiye abariho muri iki gihe avuga ati ariko mwirinde imitima yanyu ye kuremererwa n'ivutu no gutsinda n'amaganya y'isi uwo munsi ukazabatungura nuko rero mujye muba maso musenge iminsi yose kugira ngo mubone kurokoka ibyo byose byenda kubaho no guhagarara imbere y'umwana w'umuntu tudatsinzwe aya magambo ahora yumvikana mu mutwe yacu ko ngo ibyabaye kuri rye cyanowa ndetse hari bamwe rero bajya kubisoma nabi cyangwa se batarashatse kugira ngo basome urugwa urangize bakavuga ngo ibi byo nubwo bari abantu batubwira ngo twitegure ko yagiye Kristo agiye kugaruka ngo ibi ni ngo yenda ngo abantu koko tuve mu mijyi tujye ahantu dushobora kwitegura bihagije abandi bati atereka data ibyo n'ubundi Imana yavuze ko nk'uko byari mu gihe cya Nowa ngo tuzaba turi kurongo tuzaba tugicyuza amakwe tuzaba twubaka abantu bazaba bagira babahinga bashingira ngo ibyo niko byavuzwe ariko ibyo ngibyo ngo abazaba bari muri ibyo ngibyo abo ngo bijambo ry'Imana ravuze ngo bazagira bate bazatungurwa ariko none ibwira abana b'Imana irababuriye ngo ariko mu mwirinde imitima yanyu ye kuremererwa n'ivutu no gusinda n'amaganya y'isi ngo uwo munsi wagira ute uzabatungura ngo nuko rero ngo mujye muba maso musenge iminsi yose kugira ngo mubone kurokoka ibyo byose byenda kubaho no guhagarara
imbere y'umwana w'umuntu tudatsinzwe. Bene data, aya magambo tuyazirikane. Iki kimenyetso kitwereka ko abantu hagomba gusubira inyuma mu byerekeye kwizera igice kine kimenyetso rero dufite cyabaye. Uko rero itorero ryarimeze muri icyo gihe cyanyuma tubwirwa nuko muri icyo gihe cyanyuma byavuzwe mu magambo y'umukiza mu byahishuwe ngo ufite izina ry'ukuri bo nyamara ukaba uri intumbi. Ufite izina ry'ukuri ho nyamara ariko uri intumbi. Kandi abantu banga kuva ku mutekano babamo udafite icyo ushingiyeho bahabwa umuburo ukomeye ngo ariko rero abo bantu banga kuva mu mutekano babamo udafite icyo ushingiyeho bahabwa umuburo ukomeye ngo ariko rero nutaba maso nzaza nk'umujura nawe ntuzamenya igihe nzagutungurira. Aya magambo tumaze gusoma batubwiye ko ari mu byahishuwe, ari mu byahishuwe ku gice cya gatatu. Aya ni amagambo ari kubwirwa itorero rya gatanu ryitwa Sarudi. Ku bamenyereye amateka y'itorero, uburyo dushobora gusobanukirwa n'imibereho y'itorero kuva ku gihe Kristo yarisigaga kurinda tuzageza ku mpera yaryo, twabo tubwirwa neza ko ngo buriya butumwa Imana iha amatorero arindwi ko ngo n'ibihe birindwi itorero rizanyuramo n'ukuntu itorero rizaba rimeze. Ni ukuvuga ngo ahangaha turi kubona iki? Turi kubona ukuntu itorero rizaba rimeze muri icyo gihe cya nyuma. Rizaba rifite izina kuko ariko ari itorero, ariko ngo rizaba ritubiriye ko ari itorero kuko riri, ariko ngo rizaba rimeze ite? Ngo nyamara ngo zaba ari intumbi. Ariko noneho bazaba ari intumbi ngo kubera ko bazaba bibere mu mudamararo mu mutekano udafite icyo ushingiyeho, arizo mpamvu umuburo bari guhabwa ari uvuga ngo nutaba maso nzaza nk'umujura nawe ntuzamenya igihe nzagutungurira. Byari ngombwa ko abantu baburirwa iby'akaga kabategereje kugira ngo bitume bitegura ibihe ibigiye kuba bijyanye n'irangira ry'igihe cy'imbabazi. Aha ngaha turi kubona neza yuko ubutumwa bwa marayika batatu nta handi handi buri kuganisha. Ni uko uri kuganisha ku cyagiye biri kutwereka buri kuburira isi igihe cy'irangira ry'imbabazi. Kristo agiye kurangiza umurimo we, abazaba baracunguwe nawe bazabizaza byararangiye, kizaba kirangiye. Ubu butumwa ni bwo bwa nyuma, noneho ngo Imana ikaba nari kubwira abantu noneho bariya bose iryo torero ngo rimeze nk'intumbi ryisinziriye ritazi aho bigiye bigeze, kandi bakeneye gukanguka kugira ngo bakire umucyo. Noneho uwo mucyo babwira uwo mucyo ugira ute uwake muri bo baba batwara mucyo. Noneho baburira iki? Baburira isi yuko igihe cya nyuma kigeze kwirangira ry'imbabazi riri hafi. Ni ukuvuga ngo igihe bazaba bejejwe n'uwo mucyo n'ubwo butumwa bagiye guhabwa bagomba kwakira, igihe bazaba bejejwe n'ubwo butumwa, abo ngabo koko nibo bazaba bashobora kugira bate gukora uwo murimo wa nyuma uheruka. Iki kintu tuzongera kugitsiragira neza turi kubona neza, mwibuke neza bya bintu uko nabarebwe ukuntu umucyo ukubintu utangwa abo bitwa batwara mucyo biba byagenze bite, niba izo ntambwe banyuzemo ibyo
ndabasaba icyo kintu muzo mwongere mukirebe neza uburyo umuco wakirwa ibya no bigurigeze reform uburyo ukuntu umuco wakirwa izo ntambwe nuko ni nako natwe n'ubu ngubu ari kimana nari kudusaba kuko bakugira umwanya wo kujijuka kuva mu bujije ubwo bujije tukavamo dute ariko turi ijambo ry'Imana ariko twacukumirije ijambo ry'Imana tukakira umucyo turi guhabwa igihe cyanyuma mu iki ngiki bazo umucyo tukawugira uwacu tukamara kugira uwacu tugashobora kwabwira n'abandi ariko kandi ibyo byose niyo guza bigenda gutyo ni nako Imana izabigenda mu buzima bwacu igenda nabwo twiyereka nubwo bazaba atari nka kuri yenda bya kuburese kugitike hazagenda habonekamo ikintu kihinduka muri we kuko agende agira abo umuntu muzima nuko vanga intekerezo zacu zizahinduka ibikorwa byacu bizaba ibikorwa byiza ibyo bikorwa byacu byiza bizaba bizaba kamenyero ako kamenyero kabe imico imitugira imico imeze ite nk'iya Kristo yaje batubwira ngo koko icyo tuzaba dukora byose bizaba ari bya mbuto ngo zikwiriye abihanye baza mbuto zishobora kugira gute zishobora kugaragarira bose n'abandi zikabatera kwihana tugende dutere intambwe ya nyuma tureba ngo icyo kintu cyo kwitegura gusanganira Kristo agarutse nicyo kintu nanone twongera gukora kuri yagira kuvuga ngo abo bitegura gusanganira Kristo n'amagambo none tubona muri Amose igice cya 7:12 ubwo amumuhanuza Amose abwira ngo mwitegure kwa gusanganira umwami wanyu icyo gihe Amose atanga ubuhanuzi yabaga abwira ubwoko bwari uburyo bwo kwibutsa ubwoko bw'Imana yuko Kristo wa mucunguzi bari bategereje cyageje cyo kuza kuba mbere cyari cyiza ariko none uko kwitegura iyo myiteguro icyo gihe ni nayo myiteguro rundi tugomba kugira mu gihe nk'iki nyiki cyo kwitegura noneho Kristo ageze ate agarutse Amose igice cya 7:12 ayo magambo niho tuyabona ko tugomba kwitegura gusanganira Kristo agarutse abasanganira Kristo agarutse ejo none n'ubari nababwiyeho niba abandi bavuga ngo bamwe bavuga mu ndimi baravuga ngo bariya ngo bageze bate bari kwitegura abo bitegura none bayitwa ngo abadivantiste ntabwo abadivantiste ari izina abantu bihaye ngo ahubwo nabo bose bageze bate bakiriye uwo mucyo uriya mucyo dutangirana n'ubutumwa bwa marayika wa mbere abo bari kwakira uwo mucyo bakezwa nabwo none bakaba batwara mucyo abo batwara mucyo aho nibo biteguye iki biteguye koko gusanganira na Kristo ndagira ngo aka kantu gaciho umurongo ndetse ngafashe bamwe na kubitekerezaho cyane nuko iki kintu Satani no yagiteze benshi none ugasanga bamwe aravuga ngo abadiva ngo iyo bavuze ngo abadivatise umunsi wa karindwi harabona harabadivatise umunsi wa karindwi mbese nkuko mujya mubibona harabadivatise umunsi wa karindwi harabandi none bitwa ngo nabadivatise ko ngo nabareforme harabandi none ngo bitwa ngo nabadivatise ariko ngo batandukanye ngo bitwe ngo bishwe abagorozi abo bagorozi nanone hakabonekamo imitwe myinshi cyane ariko ikintu twirengagiza nicyo gutandukanya amazina n'icyo umuntu ari cyo ntabwo izina rifite kugira icyo ryaduhindura icyo wakwitwa cyose aho waba uteranira hose itandukaniraho riri rikomeye n'icyo twebwe turi cyo ndagira ngo ikintu gitsindagira bene data mu mbabare rwose namwe mu bitekerezo mufate umwanya nk'uko twabibonye kubwo agakiza tuhabwa nta n'umwe ushobora kuzakiza undi nta n'ubwo zakizwa ko wateraniye ahanaha ntabwo uzakizwa yuko ngo wanditse mu gitabo ahanaha ahubwo ikizagukiza ni ya sano ni uburyo ubutumwa bwa marayika batatu n'uburyo uyu mucyo uzaba warawakiriye waraguhinduye koko warabaye umutwara warabaye koko umutwara mucyo uwo mucyo koko ukaba uri kugenda nawe uwumurikishiriza abandi ubategura ati irangira ry'imbabazi nyaboneka dore nimwitegure nimwitegura dore akaga kaje Kristo agiye kugaruka abo ngabo bari kurihira bari kureba ko ibintu ibyo bibi biri kubera muri iyi si ndetse bagatakishwa nabyo bagahamagarira abantu ku
gutaka batabataka bavuga ati nyaboneka nyaboneka abo ngabo none ni babandi batwabonye ko ngo Kristo zice zakora abaza abakire kimenyetso cye avuga ati abangaba koko n'abagaragu banje bashimye ndagira ngo iki kintu ngitsinda gira cyuko ngo ubutumwa burebana na Laodicea Laodicea ni yihe Laodicea ni babandi nanone bago aho kugira ngo bagumye bamashe bagumye kugenda mu mucyo abo ngabo bageze intege nkeya umucyo barawuta maze kuwuta babakazu yaze maze hasigaye n'urongo bagira ati n'urongo kiri cyabayeho nuko ngo babaye impumyi ntibashobora gusobanukirwa n'ibyo n'igihe barimo ntibashobora gusobanukirwa n'ibyo bari gukora ndagira ngo iki kintu bene data mugitekerezeho mbese Laodicea bamwe bati n'abadivantisi umunsi wa karindwi bahawe ubutumwa bahawe umucyo mwisha ko ntibawugenderamo nkuko tubibona muri butumwa bwatoranijwe umuzingo wa kabiri kuri page ya 25 ubwo ndavuga y'igifaransa n'ikinyarwanda ntabwo narebye neza ariko buri kuyifaransa ni kuri page ya 25 none se niba abo ngabo tuvuze ngo nibabona abadivantisi bahawe umucyo mwisha ntibawugenderamo icyo bari kuzira niki nuko bahawe umucyo mwinshi ntibawugenderamo none se wowe cyangwa se njyewe niyo mvuga ngo njyewe nitwa uyu n'uyu nguyu ndi umureforume ndi muri minisitiri ndi umugorozi uyu n'uyu hari abo ibyo noneho ngo byadutse noneho ngo njye ndi umugorozi ngo umurakare ngo ndi wemere ivugurura n'ubugorozi undi ati njyewe ati nemere kanguka n'ibiki ariko noneho twibaze neza ibyo ngibyo ntacyo byamara ibyo ni ukwambara umwambaro uwo mwambaro uwuvanyemo ntacyo uhindura kuri wowe uhama kuri wa wundi ushobora kwambara n'undi mwambaro wundi ugahoma kuba wa wundi ushobora kwambara kositimu uzagumya kuba wa wundi icyo wakwambara cyose icyo kiri kugaragarira abandi cyangwa uri kwereka abandi ntabwo ari cyo gishaka guhindura ikiguhindura ni cya kindi ni kwa gusaba ni kwa kwezwa uko kwezwa kwandi two tubibona ijambo ry'Imana ryo rigomba kutweza iryo jambo ry'Imana uwo muci Imana iduhaye wo kugira ngo tubabe twaramucyo n'ushobora kutweza wonyine bene data ndagira ngo iki kintu kibe mu ntekerezo zacu kandi ndabinginga mukuri ndabinginga mwongere mufata akanya mu bisuzume kuko imitego satani yateze yabayeho mu bihe bya kera ndi kubona ko iri kugarukana n'ubu ubu abantu bamwe bamaze gukina intekerezo zabo kubigishwa abanaba kubigisha abanaba ndetse bari gusaba benshi ubona bari gusohoza bya bindi Pawulo yabwiraga Timoteyo ngo abantu ngo batagisha batikisha inyigisho nzima rwa kabiri rwa Timoteyo igice cyabo cya kane murongo wa guhere ku murongo wa mbere ngo abantu bazaba batakishimira kwakira inyigisho nzima ngo bazaba bishakira abigisha bahuye n'ibyo bararikiye ndetse usanga bamwe bavuga bati njyewe uriya mwigisha niba numva wigisha neza kubera ko ibyo ari kukubwira ngo bari guhura niko iyo ushaka kwiyumvira ahubwo dore icyo Imana iduhamagara rero tubwira ngo tumere nk'aho iki tumere nk'aba bizera biraho babizera ba bariya bizera b'i Boroya mu itorero ry'i Boroya rekretse dobere abo ngabo ngo bahagendaga bakongera bagacukura mu byanditswe ngo bakareba niba koko ibyo Pawulo yababwiye ari byo mbese ye niba wowe uri wenyine ahantu yenda ku gasozi ka runaka nyaruka rero ujye kureba undi muturanyi yenda runaka nawe uzi ushobora kubona ukunda iby'Imana mwicarane mu ruganda mu bwe butari ko si ibi bintu koko nibyo mbese ibi bintu bigishije ako nge ntabyumvise neza mbese nibyo koko ibi ngibi ati mbese ko nayo hari undi muntu numvise naho uri kuvuga ibinyuranye na biriya mbese koko ibyo bintu byawe ni ukuri kuri hehe tubishakire hehe mu ijambo ry'Imana izo ngorane zo kuba bamwe barashyize intekerezo zabo ku bigisha babo bakaba ndetse aribo bavuga ngo bagiye kubayobora aho ni bagiye hajya gukura akaga noneho kwitegura gusangana na Kristo ibyo tubwira ngo aba twitwa abadivantisi ntabwo ari izina ryo kwitwa ngo abadivantisi ahubwo
ibyo imibereho yacu niyigaragaza neza koko niba turi abadivantise nyabo iyo mibereho yacu niyo niyigaragaza niba koko tutarakazu yazi iyo mibereho yacu koko niyo igaragaza niba ubwo butumwa bubwirwara budukira natwe butature ndongera icyo yunza gitsinda kuko ubwo tuzi ubutumwa bwa mareka wa gatatu icyo cyo tuzakigarukaho cyane kuko aho ngo dushaka kuzabona ingorane zivuka zituma nubundi ubuno nubu ngubu turi kubona iyo mitwe myinshi cyane hirya hino ubu ntahaguruka rakizana inyigisho ze yarangiza cyangwa zagafata akumva agashaka kumvisha abantu bakeya bitewe n'uburyo ndashaka kubivuga akabumvisha ko ari wo muco ariko kuri kugiye kugirwa kugenderwa yenda mwavuga bati mbese wowe ibyo kutubwira byo yenda ntibya ari kimwe ahubwo ndimo dukoregera nkuko mbabwiye tube nk'aba Kristo biboroya aba kirira kirecedo mbere ahubwo noneho niba icyo kibazo uri kukibaza uwakibaza wese ntarebe mugenzo cyangwa se nawe ubwe afata ibyanditswe asuzuma rebe avuga ati ibyo nuko bibindi bifite ishingiro imkande none no gusenga imana izagiyobora buri muntu wese wose uzaba afite inzara n'inyota zo gusobanukirwa ntabwo imana izamurekera mu mwijima ibyo byo rwose ni isezerano muri turarifite reka turebe rero byakurikiye ngo nuko tugira ngo uri abutumwa n'ubundi buri gutangura mucyo nuko mucyo nanone ugomba kugira ute ugomba gutera ivugurura réveiller réforme ugomba gutera icyo kintu cyo gukanguka umurimo ukomeye wivugurura wagombaga gukorwa kugira ngo abantu bategurirwe kuzahagarara muri urya munsi w'Imana Imana yabonaga ko benshi mu bavuga ko ari ubwoko bwayo batubakiraga ubuzima bw'iteka ryose batubakiraga ubuzima bw'iteka ryose bituma mu mpuhwe zayo yohereza ubutumwa bw'imbuzi bwo kubakangura kugira ngo bave muri iryo roro ndetse kubatera kwitegura kugaruka k'umukiza nicyo gituma ubu butumwa bw'amareka batatu babatwara mucyo dore inshingano bari guhabwa niyo kugira ngo bakore uwo murimo w'ivugurura n'ubugorozi bakore uwo murimo wo gukangura yana nkoresha igihe ijambo ryo gukangura kuko hari bamwe ngo batemera ivugurura ntacyo babifata uko bashatse reka nkoresha no gukangura uwo murimo ukomeye w'ikangura kugira ngo noneho bashobore kugira bate bashobore guhinduka noneho uwo murimo utegura ubwoko bw'Imana ubakangure kugira ngo bave mu iroro ndetse banitegure kwakira kugaruka k'umukiza ubwo butumwa bw'imbuzi tububwirwa mu gitabo cy'ibyahisho 14 muri iki gice tuhabona ubutumwa butatu bugaragazwa ko bwavuzwe n'amarayika bavuye mu ijuru kandi bwahise ukurikirwa no kugaruka k'umwana w'umuntu aje gusarura ibisarurwa byo mu isi ni ukuvuga ngo ubwo butumwa nanone aha ngaha tujya kubona ikindi kiduhamiriza yuko ari bwo butumwa bwa nyuma y'ubwo butumwa Kristo azagaruka ubwo butumwa abagomba kubuvuga nongera igitsina gire n'abantu bagomba gukomeza bate ariko baratubwiye ngo hano uraze ko hano batubwiye ngo ni abamarayika bavuye mu ijuru mbese ubutumwa koko buvuguza bubona amarika avuye mu ijuru mbese bavuga mu ruhe rurimi babukubwira mu ruhe rurimi cyangwa babumbwira mu ruhe rurimi aya magambo reka dusome kugira ngo iki kintu kibe nanone cyumvikane mu ntekerezo zacu ubutumwa bw'imbuzi tubwirwa mu gitabo cy'ibyahisho 14 muri iki gice tuhabona ubutumwa butatu bugaragazwa ko bwavuzwe n'abamarayika bavuye mu ijuru kandi bwahise bukurikirwa no kugaruka k'umwana w'umuntu aje gusarura ibisarurwa byo mu isi umuburo wa mbere muri yo uvuga iby'urubanza ruri bugufi umuhanuzi yabonye marayika wundi aguruka aringanije ijuru afite ubutumwa bwiza bw'iteka ryose ngo abubwire abari mu isi no mu mahanga yose n'imiryango yose n'indimi zose n'amoko yose
avuga mu ijwi rirenga ati nimwubaha imana muyihimbaze kuko igihe cyo gucira abantu rubanza gisohoye muramye yari mujuru n'isi n'inyanja n'amasoko ngubu bwa butumwa bwa marayika wa mbere wabaruje icyo ubutumwa bwagumaga bushingiye bwagumaga bushingiye kuri amagambo nimwubaha imana muyihimbaze kuko igihe cyo gucira abantu rubanza gisohoye muramye yari mujuru n'isi n'inyanja n'amasoko ubwo nibwo bwarutumwa bwo marayika wa mbere kongera ngaruka kuri cya kibazo batubwiye ko ngo marayika aribo bazavuga ubutumwa aribo marayika wundi wagurutse aringanije ijuru afite ubutumwa bwiza ibangabo numva ko nanegeze kuyavugira ariko ntabwo hano ngiye kuyasubiraho mbese kuki washaka mbese kuki umuntu atanabyihora ahubwo nabugaye mukabishaka bagasobanukirwa n'icyari cyo kwenda byabafasha kurushaho ariko reka dutere indi ntambwe gatoya turebe uko batubwira abamarayika batatu ni abavuga butumwa ni wowe ni njyewe n'undi wese wakira buriya butumwa duhabwa nk'uwaha imana muyihimbaza kuko igihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye ubwo butumwa tukabugira ubwacu maze twarangiza ndetse tukabujyana tukabushyira abantu tugategurira isi kwakira mu cyumuzi wacu agarutse abo ngabo nibo batwirwa ko nibwo bayokora ubutumwa bw'abamarayika batatu reka dusome amagambo adufasha kubyumva neza ubu butumwa buvugwa ko ari umugabane w'ubutumwa bwiza bw'iteka ryose ntabwo umurimo wo kubwiriza ubutumwa bwiza wahawe abamarayika ahubwo ni inshingano yahawe abantu abamarayika batacumuye bakoreshejwe mu kuyobora uyu murimo bashinzwe ibikorwa biremereye bifite umugambi wo guhesha abantu agakiza ariko ivugabutumwa ubwaryo rikorwa n'abayoboke ba Kristo bari ku isi ikindi twagombye kubona ni uko ngo abo bamarayika abavajuru nibwo ko nigeze kubabwira yuko nanone n'ubifasha akanya uri kwiga ijambo ry'imana abamarayika bakuba hafi bakakwigisha imana ituma abamarayika bayo bakagira bate bakarushaho gusobanurira umwuka wera ukakubaha ukakusobanurira iyo ni iki twerekana ubufatanye bw'ijuru n'isi mu kuvuga ubutumwa ni uko twebwe turi hano kuri iyi si mu mvugo turi gukoresha ubu ngubu ururimi rwo gaca kanaka ndimo umuntu uri hari yavuga ururimi runuru aba ari intumwa agomba kuba umutwara mucyo akabwira abo ngabo bari kumwe nabo akamera kuba gufatanya n'ijuru mu kubwira abo bantu gutanga umuburo abamarayika dongo batacumuye bakoreshejwe mu kuyobora uyu murimo bashinzwe ibikorwa biremereye bifite umugambi wo guhesha abantu agakiza ariko ivuga butumwa ubwaryo rikorwa n'abayoboke ba Kristo bari kuri isi mu ntambara ikomera no kuri paji ya 323 ku isi ya gatatu abantu b'indahemuka abo ni bande bakora umurimo ni abantu b'indahemuka bumvira bakemera gukoreshwa n'umuntu mwuka w'imana kandi bakumvira inyigisho z'ijambo ryayo nibo bagombaga kubwira abatuye isi uyu muburo abona ni ba bandi bitondera ijambo ryahanuwe rirushaho gukomera kuko rimeze nk'itabaza rimurikira abacuze umwijima rigakesha ijoro rikageza aho inyenyeri yo mu ruturuturu izabandurira bashakashatse ubwenge buva ku mana babirutisha ubutunzi bwose buhishwe kuko babonaga ko kubugenza biruta kugenza ifeza kandi indamu yabwo iruta iyi zahabu nziza uhoraho nawe yabahishuriye ibikomeye by'ubwami aratubwira ngo ibihishwe by'uwiteka bihishuriwe abamwubaha azabereka isezerano rye
ibishwe by'Uwiteka bihishuriwe abubaka ibishwe by'Uwiteka bihishurirwe abamwubaha azabereke isezerano rye handi ongera gutsirahira kwa gukorana n'ijuru n'isi bene data twuve ko ubutumwa ngo buvugwa n'abantu bicishije bugufi ntabwo abintiti mu by'iyobokamana aribo bari barasobanukiwe n'uku kuri kandi ngo birundurire mu kukwamamaza iyaba bajya iyo aba bajya kuba abarinzi b'indahemuka biga ibyanditswe babishishika babishimikiriye iyo aba bajya kuba abarinzi b'indahemuka biga ibyanditswe babishimikiriye kandi basenga bajyaga kumenya isaha n'ijoro ubuhanuzi bwajyaga kubamenyesha ibigiye kubaho ariko ntibabaye muri uwo mwanya bityo ubwo butumwa buvugwa n'abantu bicishije bugufi cyane Yesu yaravuze ati nimugende mugifite umucyo butarabiriraho mukiri mu nzira kuko ugenda mu mwijima atamenya iyaye ugenda mu mwijima nyine abagenda nka yazampumyi twabonye ko abantu baba babaye impumyi ni ukuvuga ngo impumyi n'ugera mu mwijima burya bose baba bagenda kimwe niyo mpamvu Kristo atubwira ngo nitugende mu gihe umucyo nitugende tugifite umucyo butaratwiriraho tukiri mu nzira ubwo butumwa buba bwarahawe bwo kuvuga ubutumwa ntabwo bwahawe abandi babandi ngo Imana iba yitoranyirije babandi nanone baciye bugufi babandi bemera kumurikirwa n'umucyo mvajuru babandi bemera gushaka ubutunzi bwo mu ijuru kuruta ubwo mu isi abo ngabo nibo Imana ihumura ibihe nshingano tuzabigarukaho ibintu nabyo turashobora kubitsindagira tureba uko umurimo wanyu muri kurangira ayo magambo ndi kubasomanya basomeye ari muri Intambara Ikomeye kuri paji ya 324 ku isubu yaho ya kabiri nuko rero bene data ndagira ngo turangirize ahangaha iki kigo cyacu cy'uyu munsi ariko kubera ko nagumye gutsinda cyane kuri intangiriro niyo kugira ngo nige twamara kuyumva neza twongere dutera amaso hirya kure turebe noneho ibizaba aho Imana iri kutwereka ari kudutungira urutoki ndagira ngo ubutumwa bw'abamarayika batatu nongere mubahemura amagambo nanone makeya ubwo tubwo marika batatu nituri kubona ko harimo ibihande bibiri bikomeye cyane harimo kiriya gihande cya mbere kirimo cyo kweza abagomba gukora umurimo w'uheruka gutanga umuburo uheruka bagomba kubwira abantu ko isi y'igihe ryose birangiye abagomba kubikora bagomba kuba bafite imikoranire n'Imana bagomba kuba bemera umucyo mvajuru abo ngabo bahawe igihe cyo kwezurezwa umurimo wo kugira ngo kwezurezwa umurimo kugira ngo bashobore gukora umurimo uheruka kandi iyo turi kubona ubutumwa bw'abamarayika batatu abo ngabo ngo bagomba gukora uwo murimo ngo ntabwo ari uko bazabahereka kuko ari abantu wenda bafite ari abantu bakomeye mu buryo bw'idini cyangwa se baba banavuga ngo nitwe bayobozi b'idini ngo ntabwo ari Imana ireba ahubwo Imana ngo izareba ibyo bikoresho byicishije bugufi abo ngabo bemera gukorana n'Imana ntabwo ari uko bazaba ari umuyobozi w'itorero runaka ndetse ahanini wishingiye nawe ubwawe ntabwo ari uko uzaba ufite imbaga y'abantu benshi cyane bakumva bagukurikiye ngo none Imana ivuge ngo reka mujye ngo nibwire uriya muntu ngo we noneho ngo
aka ndoza itubwire bari bose bamuyobotse oya ahubwo kuba wa wifitiye abo wayobeje ibyo uri kubibwira bikabidahije jambo ry'Imana icyo ni kiwe cyerekana ko nubundi umucyo mvaje rwarabanze n'ubutari korana n'Imana ntabwo ibyo byashoboka ntabwo ari we yakoresha ahubwo abandi bicishe bugufi babandi ko bameze kose mu buke ntabwo ari kuko bagumye ko bafite mu buryo mu butunzi n'iki niye yaba ari umukene w'umuhinzi wa niye yaba ari umuntu wahundi usanga usabiriza ariko usabiriza nawe asabiriza ari umutse idekeroze aragiye araramakareba mu ijuru n'Imana afite ko yamukoresha nubwo yaba afite ubukene bumeze gute ariko kubera ko ubukene bwe mu isi ashobora kuba ntacyo mumubwiye ahubwo abona ubutunzi bwe bwo mu ijuru uw'Imana we yamukoresha aho rero noneho ni ukuvuga ngo abo ngabo icyo bagoze abahamagarirwa bazaba bari kureba iki wa murimo wa nyuma ureba n'ubutumwa bw'amarayika wa gatatu ariho tureba ko ari ikimenyetso kirebana na kwa kurangira harimo ikimenyetso cy'inyamaswa n'igishushanyo cyayo naho niho turi kugenda tuganisha ibi byigwa byacu mureke ndangirize kuri ishusho kugira ngo mbereke iyo ntambwe ibyo tugiye kuzareba mu buryo aho turi kugera tugana muri ibyo butumwa bw'abamarayika batatu ntabwo ndagerageza kubereka gusa amashusho nuko ubutumwa bw'abamarayika batatu nibwo nabwira ko harimo kiriya gihande kitubwira by'amateka ya mirere yabagiye buriya butumwa bwa marayika wa mbere na marayika wa kabiri abo ngabo akaba aribo bari bari kwitegura kugira ngo babe kugera muri wa mucyo w'ikangura kugira ngo babe bemeye gukanguka no bakagira bakemera kwezwa kugira ngo berezwe iki berezwe gukora umurimo wa marayika wa gatatu niho noneho tubona neza ko nko kuri ishusho ikurikiye bumbere ku butumwa bwa marayika wa gatatu muri ishusho ikurikiyeho turabona ko hari intambwe tugomba kuzanyuramo ariya ni amateka y'abo ba mirerite aho ngaho bari kwerezwa umurimo wo kugira ngo bakore iki bakore ubutumwa bwa marayika wa gatatu impamvu ndi kubereka gutya ni ukugira ngo turebe ko ahantu tukiri ubu ngubu hose twatinze cyane turacyari kuri itangiriro turi kubona ko uyu mwaka w'1998 ndetse no mu marayika wa mbere ugiye kuzaza uwo marayika wa mbere tugiye kuzigaho uburyo ukuntu yaje wariwe twavuga mirere nanone Imana yahagurukije kujya kuri uwo murimo nimwibuke none ubwo butumwa yari atwaye ni ubuhe nubwo tuzabona ko buri mwita muri ya Daniyeli igice cya 8:14 ari noneho tukongera tukabona ko hari ubundi nanone bujyanye nanone n'ibyahishuwe mu gice cya 10 nabyo none bikubigaho bujyanye n'ibyahishuwe 14 ubu butumwa bwose buri hamwe buruzuzanya buri kuzuzanya ibyo nibyo tugomba kuzareba none tukagira tureba zira ukuntu ubwo buhanuzi bwagendaga busoro ukuntu Imana yagiye iyobora ubwoko bwayo abo bose ari gutegura ukuntu yagiye banyuza muri zira ntambwe izi ntambwe tuzabona ahangaha ni za zindi n'ubundi naberetse ahangaha ni mwitwe yo kwereka tariki n'ubundi mu nyimere gatoya ahangaha n'imbere n'inyigisho kujya mbibutse ibya bintu biri gutsindagira iyi tariki y'1998 n'ibimenyetso byose byatangiye na mwo twabibonye ariko noneho buriya butumwa bwa remererite icyo nshaka kubereka kongera kubereka nongeye kugarukaho na zira ntambwe naberekaga ni uko biriya zira ntambwe twongera twibuka ko uriya muki Imana yataye ibitanze mwibuke za ntambwe z'ukuntu muki Imana ugenda wakirwa ukuntu bizagenda tukagera hariya hantu hari ku butumwa bwa marayika wa gatatu ni ukuvuga ngo ziriya mirongo mwari turi kubona iyi mirongo twari turi kubona iyi mirongo hazira hose bica nagiye mbereka tuzagenda bizagenda kudufasha kugira ngo turusheho kumva buri kintu cyose ni ukuvuga ngo ni ibiri kugenda bigenda bitwereka izi ntambwe zitwereka ukuntu ubutumwa ubuhawe ko ukuntu habaye kuva mu bujiji ukujijuka ukuntu kwabayeho no kugira ngo ubutumwa umuntu buryo mu butumwa bwageze bukakirwa bukakirwa akabugira ubwe uwo marayika wa mbere noneho ukuntu Imana nawe yatanze ikimenyetso
ndetse no akagirwa no haba mahame shingiro yatanzwe akagirwa no nokuno satari no yahagurutse akarwanyura murimo tukazabona none no kunura butumwa bwa marayika wa kabiri bwatangiye noneho nokuno imana yabuhaye ingufu noneho ubuke gihe cyagiye cyo kwezwa ko kikaba cyari kirangiye noneho hakaba haragize cyari gihe cyo kuvuga ngo ubutumwa bwa marayika wa gatatu ho guye cyangwa rugize yo gutanga ubwo mu butumwa bwa marayika wa gatatu nokuvuga ngo abo batwara mucyo abagiye gutwara mucyo wuhe umucyo wagiye gutwara nubura butumwa bwa marayika wa gatatu buri kugenda bwerekezwaho kugira ngo rutubwo bwa marayika wa gatatu wawo ndi burebana n'inyamaswa n'igishushanyo cyayo twongere tubuza buhuze neza na n'ibyahishuwe 13 turebe izira ntambara ya nyuma turi kurwana nayo tugiye turi guhangana nayo ya noneho turebe uko bigomba kugenda ariko noneho twibuka ko bura butumwa bwa marayika wa gatatu ngo bagomba kuzahabwa imbaraga kandi ngo twabonye nkuko nayo babwiye ubushize nabwo ko guhabwa imbaraga buri butumwa bwa marayika wa gatatu n'ibyahishuwe 18 no kuvuga mu byahishuwe 18 bigomba kuzahura no kuzagomba kuzabihuzana none n'ibyahishuwe 13 ari byo none twabonye tugahuzana none na buri butumwa bwa marayika wa gatatu ibyahishuwe 14 ku murongo waho wa 9 kugera ku 12 ibyo nuko bango tugomba kugira uburyo bwo dushaka guhuza ibyo bintu byose tukabihuza igihe turi muri uwo mucyo nizo mpamvu ngo bya gutsinda gira ikintu cyo kuvuga ngo igihe uwo mucyo twashobora kugusobanukirwa neza uwo mucyo wa nta wazavana abantu muri aka kajagari turi kubona kare hirya hino cy'abantu bavuga ngo batwa ubutumwa ngo buheruka ngo bari kuyobora abantu mu nzira y'agakiza kandi ahubwo nabo bari kugira bate bafata ibyanditswe neza ibyanditswe byabyo byatanzwe bakabisobanura uko bishakiye ndagira kubibutsa ko irya byaje 18 ubu ngubu byateye urujijo kuri benshi cyane ndetse nizo mpamvu ko ni imitwe hirya hino itandukanye ibamwe bafite uburyo bavumvise ibintu kandi kibyica byose ni ikibazo cy'uko none uwo mucyo byaje 18 ubwo batahuje neza n'ibyahishuwe 14 ura butubwa marika batatu ndetse ikindi kibyica nuko nanone baba batarigize bose basobanukirwa neza n'uriya mucyo ibana yatanze muri kire cya marika wa mbere n'ikire cya marika wa kabiri ndagira ngo rero ubwo nari kugira ngo mbereke icyo cyerekezo turi kuganaho ari cyo nanone kizatuma turushaho gutera intambwe kuko nk'uko mbabwira ko ibira byiba turi gukurikira ni ibyuga bizafata umwanya muremure cyane nizo mpamvu basaba kugira ngo aho muri hirya hino mufate umwanya rwose mushaka umwanya mushikame wo kugira ngo ibi byigwa bye kuzabacika uko tuzabibonamo ubusobanuro bwinshi cyane bamwe muzahita mubonaho yenda ingorane mwaho zavuye muzahita mubona yenda uburyo mwagi mushobora kuba hari bimwe mutazi mwarasobanukiwe muzabona uburyo kujya mu bisobanukirwe noneho uko mugende mu mucyo uko bikwiriye nibuke neza yuko ntabwo dushobora kuba twakwirengagiza umucyo twahawe iyo tuwirengagije nuko tuba tugize dute tuba turi kugenda mu mugambi wa Satani bene data ndabasabira ko umwana w'umuntu Kristo wagumye kwaba hafi agumye kutumurikira muri inzira yo gukiranuka twezwe nawe atwezeshe ijambo rye uyu mucyo duha maze ubutumwa bw'amarayika wa gatatu tubuhagarare nk'uko bikwiriye tuba batwara mucyo koko nyabo kandi dushikame mu ijambo duhagarare ibyera by'Imana ubwo amahanga yose ari guhuriza ingufu hamwe zo kurwanya ijambo ryayo byo kurwanya ukuri nk'uko twabonye ko agahembe gatoya mu ntambara yo karangiza kazaba kari kurwanya ijambo ry'Imana twe kwemerera twe kuzatsindwa ahubwo tuzagaragara muri abo ngo bazanesha tuzaba baneshe kuko ijambo ry'Imana tubwira ngo abazatsindwa urugamba abo ni bo Kristo n'ubundi azabaje kureba azahemba tufashwe nawe muri byose ndabasabira kugira ngo Imana igumye kubaha kubeza ibejeje ijambo ryayo kandi nanjye nkomeze kugira ngo nshobore gukomeza gutera intambwe ayo masengesho ya ndabasaba nanjye mujye muyanjye ntura kuko mujye muvuganira nanjye munsabira kuri icyo kintu kugira ngo nanjye nshobore gutera intambwe no kwezwa nawe muri kuko kugira ngo intambara turwane ntibe intambara mu biro ahubwo
izaba intambwe kuko umwuka w'Imana adukoresha kandi twuzuze. Turageze rero dushimira Imana ku bwaka kanya n'uburyo yateguriye yaduteguriye ibyigwa nk'ibi ngibi yabidufashijemo yabahaye ibyo mukeneye n'ubukene bw'ubwoko mufite maze kandi rushaho kubeza. Uwiteka Mana yacu uhimbazwe uruwo gushimirwa niwe nyiricyubahiro ubera hose icyarimwe abantu bari mu mpande z'isi zose umunsi wabateranyirije imbere y'ubwiza bwawe bari kuza bagushengerera ndetse bakeneye gusobanukirwa n'ibyawe uri kubasobanurira kandi uri kutwigisha. Data ndagushima kuko utadutererana uratureba mwambuka turamu ntege nke zacu ukatugirira neza zimenye rushe rwa gucyubahiro. Ndakwinginga ngo uzitujye imbere Data udushorere dutere intambwe uko bwije uko bukeye turushaho gushikama. Data intambara iri imbere yacu kuko Satani ashaka ko tutasobanukirwa n'uburiganya bwe. Ndakwinginga ngo ari wowe utwereka ibikwiriye utumurikire maze duhafate intwaro zikwiriye turwane urugamba utuyoboye ari utwereka ibikoma gukorwa. Ngwino utuyobore wifashirize abana bawe bari mu mpande z'isi. Data natwe tubikoresho bishimwa kandi bizima twezwe nawe neza mpamvu gusaba kwinginga Data ngo ibintu nabyo wabona byatugirira umumaro ubitwongerere mu izina ry'Umwami wacu Yesu. Amen. Nuko rero mugire ibihe byiza Imana igumye kubana namwe aho muri kandi nk'uko mbabasaba mube abatwara mucyo muri bicya mwamenye mubibwira abandi ndibwira ko kugeza ubu ngubu nibura icyo mwashobora kuba mwabwira abandi yaramuka gikomeye cyane ni nka wa murimo nanone Filipo agiye koza ajya guhamagara na Tanya akavuga ati ngwino urebe ati koko hari ibintu burya ari ibintu tutari twarasobanukiwe tufata akanya mufata akanya mubyige mubisobanukirwe. Imana igumye kubaba hafi kandi bayobore ni mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo mbasaba mbigumye kubarusha kuba wasabira. Umunsi mwiza mu burinzi bwa Kristo. Amen.